Imbere ya korali uhagarariye, urumva umerewe ute mu mutima wawe? Umva, ndanezerewe cyane, nta kuntu nabivuga rwose. Imana, umva, nta kintu nabishinja Imana rwose. Ikomeze iduhane umugisha, namwe mwagize kwihangana. Perezidanti, reka nsubirishemo kugira ngo ntware amajwi meza. Ubu nahindutse, ntabwo nkiri MC gusa, nahise mvangamo akazi. Kandi reka duhe ikaze Josiane Mukandori, perezidante wa New Paradise Choir, korali Paradizo Nshya. Josiane Mukandori, urumva umerewe ute mu mutima wawe mu gihe uhagaze imbere y'abizera bangana gutya, imbere kandi ya korali uyobora, New Paradise? Kandi kuki mwadusabye kuza hano uyu munsi? Ndishimye cyane. Impamvu twabasabye kuza hano uyu munsi, tumaze igihe twitegura igitaramo, none Imana yabishoje neza, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Amena. Ni igitaramo kigamije iki, perezidante? Iki gitaramo ni igitaramo kigamije gushyira indirimbo zacu ahagaragara. Indirimbo mushyira ahagaragara ni indirimbo zingahe? Ese ni amajwi, ni amashusho? Zihagarariwe n'iyihe ndirimbo kandi? Ni indirimbo z'amajwi zihagarariwe n'indirimbo yitwa "Ni muri we gusa". "Ni muri we" gusa. "Ni muri we" gusa. "Ni muri we" gusa. Uwo ni nde? Uwo ni we dukirizwamo, izina rye rihabwa icyubahiro. Amen. Arakoze cyane perezidante wa korali kuba tubwiye ikiduteranyirije hano, ati turamurika indirimbo zacu, turazishyira ku mugaragaro. Mbese izo ndirimbo ziri hehe, maze ziri ku mugaragaro bose babireba, baba bari hano, ndetse nahoze mbona n'abakoresha ibyuma bifata amajwi n'amashusho babigeze hirya no hino ku isi? Reka dusabe aba babyeyi batambuke, mutambuke. Mweri nabo batambuka. Perezidante, mbese izo ndirimbo ziri he kugira ngo muziduhe zinyuze mu biganza by'umukuru w'itorero ndetse na pasitoro, hanyuma dutangire natwe tujye tuzumva twiturije mu bihe bitandukanye? Izi ndirimbo ziri muri utu duseke tubiri. Turasaba aba baporotokole bacu kugira ngo Ndabona umubyeyi apfundura yitonze, atekanye, atuje, kugira ngo baduhereze izo ndirimbo. Muhereze perezidante, nyabuneka, muhereze perezidante, muhereze perezidante. Niba ari invitation ra, reka ye, urabona atari ka enveloppe. Aha. Harimo indirimbo. Mubikunze, mubishatse, bazishyiramo na hariya mu byuma mukabyumva. Ahubwo abakungirije baze, izo ndirimbo muzigeze ku itorero, nabyo turaza kuzumva mu kanya rwose. Abakungirije muze mufashe perezidante, hanyuma za ndirimbo muzigeze ku itorero ryanyu. Yes, mwa basore mutambuka sha, tambuka, tambuka. Aha, fasha perezidante, ariko perezidante ntakavunike, afate mikoro, afate na enveloppe. Muri aho ngaho mwaba muri gukora iki se? Aha, ndabona batambuka, bati izi ndirimbo reka tuzishyikirize itorero ryacu. Muzamure hejuru, muzamure hejuru tubirebe. Mubahe amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane kuri New Paradise ndetse n'itorero. Ati itorero ryacu rero. Perezidante, urabwira iki itorero ryanyu mu gihe mubashyikiriza izo ndirimbo? Ndabwira itorero ryacu ko izi ndirimbo zibaryohera, bazikunde, bazumve, kandi twese tuzafatanye, zizatugeze mu bwami bw'Imana nitwumva amagambo arimo. Arakoze cyane perezidante. Mu mpere mikoro umukuru w'itorero mukuru Masagadi Michel. Michel, nicyo uvuga kuri iyi New Paradise? Ese ashimwe. Reka dushime Imana imirimo yakoze inyuze muri korali New Paradise. Uwiteka ahabwa icyubahiro muri uyu mwanya.